Red Blue JD. Christopher, uyu nguyu utakiri mu byamarebo we, uyu nguyu we ari kwikorana umuziki ku giti cye. Ari kwikorana umuziki ku giti cye ndetse aranavuga ko ntacyo bimutwaye. Ko ari kwikorana umuziki ku giti cye ibitandukanye na Ivan Buravan wa maze meza 5 yonyine ari kwikorana agakora indirimbo imwe itagira na video agahitamo gusubira muri label ya Hozemo. Reka twumve Christopher uko abivuga. Kwa tukumbe Christopher Okabi, vuga dere kowe anavuga kungo afite skills zose zo kwa yako nibi. Nakuzi chana. Kwa mbisi. Ni Christopher. Really? Masigaru mdesigner. Ili nubjenji nambara nijubji techilizo. Ego. Ukavugu tindaza kwa ambara costume eloji bagudona kakano. Izo skills nazula zifite. Na gari skills. Ni nubiza tu. Tu ni mwagache ya. Yaba izanye nateguye ariko abantu bazi iyo uri kuri stage na muziki nyarwanda kenshi ubu ngubu ari live abantu benshi bishimira gutanga public uko yanyakiriye yamfasha ubu ngubu ni byiza kurusha ko biba byarashize mu myaka ishize buri munsi ndashimira Imana yego wambwire ibanga ry'impamvu kuri stage wagaragaye cyane kuri indirimbo zitari zawe ariko abantu bazi iyo uri kuri stage na ufite uburenganzira bwo gukora ikintu ushaka icyo ari cyo cyose hanyuma iyo ukoze buri kintu ushaka icyo ari cyo cyose rero ariko waje gushimisha abantu so mu bintu rero bibashimisha harimo no kuba ushobora kuririmba indirimbo zindi yego waririmbye neza ariko muri surprise baba expecting ngani harimo no kuba waririmba indirimbo ibihe byiza by'abantu bakuru barimo aho ngaho so bari kugira ngo balancinge umuntu mukuru yego andebe yanyishimira ariko no mu bihe by'impamutembereze gakeya yego ugakoresha zimwe mu ndirimbo rero yigeze yumva mbere z'abandi bahanzi icyo media koze birangira abarundi bavuga ko yakoze amakosa kuri wowe ubona atari ikintu kwe kujya uyitondera cyane nago nje nigeze mbona ko ari amakosa yakoze kuko umuntu ari we wese asubiramo indirimbo y'uwo ari we wese na Celine yasubiyemo hello nago rero ari ikibazo kuba umuntu yasubiramo indirimbo simbibona nk'ikibazo keretse yayisohoye ntiyandike kari cover akavuga kariye yego icyo mani Marta koze uyu munsi kirasa naho kiri gutimwa n'abandi bahanzi muri iminsi turi ko ama launch y'umuntu ku giti cye n'ibitaramo birimo biraba bike wowe ntago bitekerezaho se ntubona ko byo bintu bihari ko abantu abahanzi bari kubitinya ntagara abahanzi bari kubitinya buri wese afite strategy akora buri wese afite publique ye so icyo abahanzi bakora rero ni uko buri wese azi publique ye n'igihe cyiza cyo kuyegera akayikora agakora igitaramo kimwitirirwa yo ku giti cye so ntago ari ukubitinya ahubwo ni periode turimo ni Martin ubikoze mbere gatoya n'abandi bagiye babikoraho gatoya n'ubundi nanjye nari nabikozeho gato umwaka ugitangira kuri Saint Valentin ni buri wese afite bizasaba kugira positive mind nanone kugira ngo turebe ibintu muri angle mbi twabibona nabi ariko turebye ibintu uko biri ni nuko ntagara ukubitinya ntago ama six y'abahanzi yashize aho na harahindutse iki wowe ikintu cyahindutse nuko umuziki wateye imbere muri rusange so nge nta kintu nakimwe kibimbonamo na concerts ziri kuba nko kuntu kera zabagaho Urban Boyz yararunshe inzu y'umwaka nararunshe inzu uyu mwaka mwabonye ibitaramo bya Medi igitaramo cya Medi cyagiyemo za Just Jackson zose nta kibazo ngiye mbona gihari nta kibazo na kimwe mbona gihari ikintu kimwe gihari ahubwo birasaba ko mwebwe media muba positive mukabwira abantu ibintu byiza kuko sinubaza ngo umuziki okay reka twigendere ku ndirimbo yawe nshyashya rero simusiga ni indirimbo yakoze kuri stage ikora agace gatoya ariko ni indirimbo nkeka ko iri muri zimwe wakoze zisa naho wahinduye style ukagerageza kuvanga n'akasa na rap wabyemoje gutubunda ariko na kubeshi ntabwo nzi ikintu nabyongoje iyo muri studio nyine ugenda wa free so ukije rero uragikora nyine uko kije siriya rero ni kuri yaje hanyuma impamvu nayiririmbye hano agace gato ntabwo nari supposed kuyiririmba ubundi na naje nyine nzi ko ari ibintu birimo abantu bari class batari bushaka kubabyinisha cyane ariko mbarayinsaba
bahinza batutarayirepese so kariya twakoze rero kara ko kwirwana no kugira ngo tutime abantu icyo badusabye ariko tukabikoraho gakintu ubundi yego dusoza ikiganiro tugiranye Christopher gira icyo ubwira abantu bawe cyangwa se abafana bawe arya bitwa batofa oya bitwa imanzi bitwa imanzi ya ndabakunda cyane ndabashimira ko bambaye hafi mu bihe byose nagiye ngira ibihe bitandukanye byiza ibi biriganiye so nyine ntago nigeze mbura presence yabo muri career yanjye ni ikintu gikomeye mbashimira cyane ikindi nashimira itangazamakuru mwambaye hafi na namwe bitari sino ntago nari kuba ngeze hano Mani Martin muri hashize imyaka 7 ubu ngubu ndi mu muziki iyo myaka 7 rero gambere njya kuri stage nagiye kuri stage ya Mani Martin ya my stage nyine kugira ngo narekane impano yange nishimiye ko ubu ngubu ndumwe mu bantu yatumiye kugira ngo baze bamufashe muri concert muri iyo myaka 7 so ibyo byose nabigeranyeho nitangaza makuru na support y'abafana ni ntagari ngiye kugitcyanje bikoze sorry nubwo ngo biko tubirangije ariko urumwe mu bantu rurugero rwiza rw'umuntu wavuye muri label agakomeza gusurviving no gukora umuziki we bidatandukana cyane nuko yari ameze n'ubundi tubwira icyane kimwe kuva muri Kina Music kuko ari ucucirwe no so ugomba kwikorera byose cyo ni kimwe ese na experience na connections zihagije kugira ngo nkore umuziki cyane mu Rwanda so icyo gihe rero cyakigeze nibwo nagiye yego yivuze ko nyine ntacyo wahombaga wari ubifite byose Kina Music araho twatangiye kuri scratch bagarukirizaho twatandukaniye nkomerezaho twatandukaniye njyenyine kugeza navuga ko nina njyenyine kuko mbona numfite team imfasha icyo ntarimo ni label ariko ntabwo nta muhanzi w'abadafite management rero ni izo skills ni experience ni connection ni gihe nyine icyo gihe ibyo bintu byose mbyujuje nibwo gihe cyari kigeze cyo kubikora Christopher Muneza uvuga ko ingo skills zose yarazifite kugira ngo ave muri label kugezana n'ubu rero navuga kwa mungane amaze kuvamo ariko akoze ibikorwa bingahe nyuma ya Kina Music akoze ijuru rito Simusiga na video ya ijuru rito ndibuka ko yarikoreye gitaramo kuri Severa muri convention kabisa ashize amezi angahe ubusa n'ubwo kari kuri Severa nyine amezi 9 yari imaze nk'ukwezi isohotse kumwe se abiri yari maze abiri sosoye mu kwa isohotse umwaka rwose numva uri kurangira 12 kurangira rero ku mwaka kuza gukora indirimbo ebyiri wa mungane wetewe na wenda rimwe na rimwe bitewe n'umuhanzi ugite cyane nize namaze kugira nk'ubu nkubwiza ukuri melody kuva koza kinya hashize amezi angahe Medi okay blues melody yakoze ikinya kinya cyagisohokanye na video ra wa gatandatu kinya cyasohokanye na video kimaze amezi 5 gisohotse kiracyakora amezi 5 kuri club niba kibyina baratibyina bitewe n'izina ry'umuhanzi nibyo amaze gukora rigiye ngomba ku indirimbo ayiho umwanya ikaba yabanza igakora rwose hari nubwo ajya kuyishyira hanze ndakumva iyo already yagize hanze iracyamukorera akavuga ati ntutse nawe ikindi melody yaramaze kumenyera ikibuga cyo kwikorana ni kwijuru rito byari bikimeze par la polo ya Christopher niba indirimbo imaze amezi 5 ari hit ikinya uyu nguyu Christopher akaba yarakoze ijuru rito rikaba rimaze amezi 9 akaba akoze simusiga simaze ukwezi n'igice gutyo ubu ni ukuvuga ngo muhari hashize amezi 8 akoze ijuru rito ritagira video ariko uko biri biruta Buravani yavuyemo akoze akaririmbo kamwe kitwa Heaven yavuyemo akoze Just Dance Remix nyine ndavuga yavuyemo amaze gukora remix na video rwose byasohotse arangije ageze hanze akora akaririmbo ati kanwe ka Heaven sha video byamubanye bindi
ubu hari video lyrics kana yange imaze amezi abiri kandi kamubwire indirimbo ne yari imaze iyo kinini ariko ntiyabaye successful irega hari igihe nyine urareba imyaka Christopher yaramaze muri Kina Music voilà ni imyaka myinshi ku mugane we imwemerera kuba yavuga ati no noneho ngo nize nabonye connection nabonye imbaraga n'amafaranga byibuke nabasha kwi promote go bwanje ntagombeye abari bumbwire ngo tugabane pourcentage kubyo nakoze ngo ugiye ntago hageranye umuntu witwara muri benzi n'umuntu umuntu tegaga aho macyagendera muri gikombe niyo byakaza agenda mu kabati ubwo rero haba hakirigiye kugira ngo ubone ko nawo bwawe wabasha kwifasha niyo mpamvu Buravan yabigerageje akoze warashya asubira muri lebo yahiye tu akoze warashya asubira muri new level nako akaba avuga ko we rwose n'igiga no ajyanye na Peter yavuze ko yarakeneye ngo abantu benshi bakomeza kumufasha n'ubundi nta bindi nyekwari kuvuga niyo mpamvu nari bubihe n'umwanya murahubwo twikomereze tujye mu muco Red Blue JD. Bazi iyo uri kuri stage na umuziki nyarwanda kenshi ubu ngubu ari live abantu benshi bishimira gutanga public uko yakiriye yamfashe ubu ngubu ni byiza kurusha uko biba byarashize muri van wa maze meza 5 yonyine ari kwikorana agakora indirimbo imwe itagira na video agahitamo gusubira muri label ya Hozemo reka twumve Christopher uko abivuga ego ukavuga uti ndaza kwambara costume ya Roger Bordona izo skills nazo zifite ntago ari skills ni ibintu biza turi nyuma gakeya yaba izanye nateguye ariko abantu Red Blue JD Christopher uyu nguyu utakiri mu byamarebo we uyu nguyu we ari kwikorana umuziki ku giti cye ndetse aranavuga ko ntacyo bimutwaye kuba ari kwikorana umuziki ku giti cye ibitandukanye na Ivan Ikat kumbe Christopher ukabivuga dore ko we anavuga ko ngo afite skills zose zo kuba yakora ibi. Akoze cyane. Ndio kwambise. Ni Christopher. Really? Usigara umu designer. Ibintu byingi nambara n'ibyitekerezo.